baravani urufaye uretse gutera inkunga bisanzwe usibye ya amafaranga dusanzwe tubaha usibye jezi tubagurira usibye na bya bindi byose twirirwa dukora muzi natwe tuzi ubuyobozi bw'ikipe ya Lyon Sport tujye kubaha amafaranga yo kugura abakinnyi atandukanye n'amafaranga dusanzwe tubaha amafaranga mvuze yego aza yamaze kuva muri score ajya muri Lyon Sport ikifuzo ni kimwe niba baduha amafaranga yo kugura abakinnyi nayo kugura abakinnyi akoreshwa ibyo igiye kanari ribuze kurekurira amafaranga yose tumaze kuyabona niyo amafaranga turi buze gukoraho twishyura aba bakinnyi tubereme imyenda niyo gahunda iri muri Lyon Sport bari gukora kazungu transfer bucece umunsi turi buze kuri turamabomu hano y'abantu amaze gusinya muri Lyon Sport induru ziravuga dore kuri transfer za mbere Lyon Sport yahise itekerezo bakimara kwemererwa ayo mafaranga bakimara kugira icyo kizere cyo kubona amafaranga menshi Lyon Sport bahise bahamagara Arno batazira Rakitic yego rwose injira hano mu biro ngwino tuganire niyo mpamvu ngiye kubwira ufite abakinnyi babiri barimo Abedi na Pichu abakinnyi babiri icyifuzo cyabo ni ikiye kugira ngo bahinduke abakinnyi b'ikipe ya Lyon Sport uko tubifuza bombi bave kumena baze mu nzovu ko abakinnyi tubona ari abakinnyi beza bakwiye n'ikipe nziza ngo ni kuvuga yese Joare uko yavugaga ntibakwiye kuba bambaye ubururu n'umweru muri sezitaha Rakitic ati ndaza nta kibazo mbere kuza abanje kuvugana n'abahungu bamubwira ibyifuzo byabo nicyo bashaka kugira ngo basinyire rero araza yicaye mu biro by'ikipe ya Lyon Sport umunsi wa mbere bahura icyifuzo cy'abahungu cya mbere byari 60,000 kuri buri mukinnyi none uko kabyari 60,000 se ntabwo bishoboka ndi kuvuga umunsi wa mbere bicara na mu biganiro Abedi 60,000 Pichu 60,000 uwo bahagarariye ni nawe uhagarariye Karebu Karebu ajya kugura muri Afurika y'Epfo kuri YouTube cyangwa murebe Abedi Arno niwe uwo bahagarariye bose 60,000 ariko se ati nicyo cyifuzo ikipa cya 60,000 ntayizi we yajyanye ibyifuzo by'abahungu si bashaka bakinnyi se bavuze bati niba mushaka bakinnyi nta kibazo reka nze tuganire ibyifuzo by'abahungu mbere na mbere ni ibi ngibi 60,000 kuri buri muntu saleri kabi cyatanu bagakodesherezwa amazu zitade kwagodesha amazu ntabwo bigoye amazu nyine biterwa na yariyo amazu yose reka ntabwo mu mikoro mu bushobozi bw'ikipe kandi nanjye ntakubeshye imishahara yabo cyatanu ntabwo wajya hasi ikibazo ne kiri muri rekritema amafaranga ya rekritema kazungu umuyobozi wa Rayon Sports niba abanyarwanda benshi dufite bahembwe miliyoni niba bahembwe igihumbi se kandi babedi na Pichu barusha ni gute umbwira ngo urabagenda kugira umuyobozi wa Rayon Sports yarabanje abwira uwo bita urushwa tureke amashyari ngo abedi ahembwe icyatanu ngo ugiye umpembwe 500 nese nakurusha akurusha nyine niyo mpamvu nyine kuko abantu bagira ishyari n'umuntu batari ku rwego rumwe ngo urabona nitumuhemba menshi ngo n'abandi bazarekana amabuya ngo n'abandi bakinnyi ngo bazateza ibibazo kandi bamuzanye uhagaze ni burayi bararutana kazungu uwo bita Lyon Sport izageza igihe mbe bateguze Lyon izageza igihe izana umukinnyi uhembwa 500,000 buri kwezi by'amadolari ibyo birashoboka cyane kandi atanga umusaruro nyine abandi bahembwa amadolari 500,000 birashoboka bizagira aba ku byinshuro 10 Jean Fidèle yahise abwira Adrien ati nzanira tije ko ndumva ntari kumva neza Rakitic uvuze ngo iki abakinnyi buri wese arashaka inote y'ibihumbi 60,000 by'idolari nayo naba saleri ni 10,500 hejuru yo kubahereza ibyo byose nta nubwo bari bube mu nzu bikodeshereje Lyon Sport ni igomba kubakodeshereza kazi uwo mushahara urashoboka ariko rekritema ni menshi nicyo navuze kuko ubundi abakinnyi bagurwa aya mafaranga baba bahembwa muri za bitanu sarpa ngo aguzwe 60,000 muri yanga yahembwaga 5 ubundi hubwo umushahara bawugize mugufi muke birashoboka nyine nabyo mu bushobozi bw'ikipe ariko rekritema ijya hejuru komeza icyakurikiye ni iki babwira Rakitic bati Abedi na Pichu nibo turiho abantu babyumve neza nizo byari byo kumva natangiye mvuga iki ntangira ikiganiro hari n'abavuze ati kazungu rwose ati nago hinka navuze ntarumva
Abedi na Pichu watasinye mulireyo mm. Sisha kumvibindi na uwa bariko awa ndi wama chibibunza kuri gahunda ya ribabariko awa ndi wama chibibunza bigurisha mm. Sisha kumva sisha kumva ritadi yongera kusubira mu makipe matoya mm. Hera kubisimba binini bache bache cyane nushaka kugura bane mm. Ariko bakora itandukanye baba ndeza guha shampiyona muri wigaramye wice mu cyubahiro gusa akajya reba match arimo ari hikinyira ubunyobwa bose kuko anwa na gakawa avuga saba aho ndaye imana ntebe uzara aha mm. Dukeneye bakinyi baki ntidukeneye benshi mm. Ariko bakora itandukanye mwicipe nubwo hera kuri abo babiri rero sinja kumva ugize amahirwe ukabona na Fiacre mm. Ndavuga ko ari amahirwe mm. Ko nyamukandagira iyo hageze izindi zirabereka zijya ku ruhande yego bibaye ko nyamukandagira bitari byo mm. Rayon Sport ubundi ni ya kabiri ya gatatu kwa polisi yego ubwo no ngo abakinyi bari kwisonga bihutirwa ni batatu mm. No muzamu Fiacre kugira ngo itagwa mu mibare y'umubare munini w'abanyamahanga mm-hmm. Ko nimba buri gomba gura Sebwato nta kindi mm. Abandi si urwego rwa Lyon Sport nabo babiri ni Fiacre Sebwato mm. Mu bakinyi bihutirwa rero cyangwa ku biro by'ikipe ya Lyon Sport akantu kaza wa mbere w'iki cyumweru iki cyumweru iki ngiki icyabaye yagarutse noneho ibiganiro n'ururimi rwahindutse Jean Fidel ngo arimo kutwumva tumusuhuze cyane yadushimiye cyane tunamusuhuze cyane di rwose munsuhurize rwose mm. Perezida ibintu birimo neza mm. Icyo nshima agenda gishima mm. Icyo ntemera sinkemera Jean Fidel Captain Mustafa umugiswe no kubavuga Rurimi ni huwe na we murugumbi kanya hugus Kanya na hita kuse tukwa sigai Ritadi kapteni ni kapteni mustafu mjizuko hiti Tumusuuze cha mm. Hanyuma kuyu wambiri Bagaru se kubiro gichi peri yon sporo mm-hmm. Obgo tulikufuga laktich Yaje no unahura Numu nyama wango gichi peri yon sporo Yagaru se imvugo ya hindu Araba zangu murashaka aba bakinnyi byo kubashaka koko cyangwa n'amagambo gusa ese jaramubwira ati iyo batutabashaka ntago akabaye uri hano ntabwo twagahuye naho ibiganiro byatangiye biri hejuru cyane ati niba mwifuza abakinnyi nabo barifuza gukinira ikipe ya Lyon Sport mm-hmm. Reka bya bihumbi 60 mbiveho kuri buri mukinnyi mm-hmm. Tumanuke mbakurireho ibihumbi 20 Iwe mirongo ine Iwe mifumbi mirongo ine kuri buri muntu Mufana yitwa masozera ufana Lyon Sport cyane umushoferi ku giporoso Tumusuhuze Ati mumbwire ritadi ko mwemera cyane Arababwira ati mm-hmm. Ndashaka ko buri mukinnyi Viva mirongo ine mm-hmm. Salary ikaguma ari ya yindi Na propose yo kubashakira inzu yo kubamo ikaguma ari ya yindi Ariko rekrita mikamanuka ikava ku 60,000 Ikagera ku 40,000 Mhm. Namenye avuga iki? Amusubirishamo. Uvuye ku 60,000 ugeze kuri 40? Nawo kwakiri hejuru cyane 40? Ngira ati rero Aruno uri umuntu tubanye igihe kinini. Twagiye tuganira ku bintu byinshi twagiye tugurirana urabizi uri umuntu wacu rero yafite n'ikibazo umureke kuko dufite amafaranga turayatanga abakinnyi urabibona ko tubakeneye rwose barusha abakinnyi b'abanyarwanda abakinnyi tubakeneye bitarenze tariki 30 abakinnyi b'abanyarwanda ntibahozaho mm. Turabazi niyo yaba ari umuhanga yisezo mm. Ubutahaba yaguye nk'ipapayi mm. Hanyuma arambwira ati aba bakinnyi urabona ko tubakeneye ariko ikibazo ntabwo tubakeneye kuri 15 z'ukwa 7 ntabwo tubakeneye kuri 20 z'ukwa 7 tubakeneye ubu kugira ngo bigere ku itariki ya 30 mm. z'ukwezi kwa 6 byamaze kurangira yeah. Arambwira ati rero kugira ngo ibintu bigende neza nyakubaho rakitiki mm-hmm. Waretse bikaba 20 kuri buri muntu ikashu kazibona bitagiyemo ni deni tukagurirana abakinnyi bakaza bakambara ubururu n'umweru kw'icyatanu cyo tutari kwange kukibahemba umushahara nta kibazo dufite umushahara nta kibazo niyo mpamvu nanyina nibaze bafata amafaranga niyo mpamvu navuze fata veni n'undi veni uzana abakinnyi bambara ubururu n'umweru kuri rayode abantu babaririmbe bacy
bacura amafaranga buri match batsinda igitego bagiye bacura ubwatsi bw'amafaranga n'ukeneye kubona abakinnyi nawe kuri match bumara gutsinda igitego bakabika amafaranga mu ruhago abishyeze amafaranga umbwiye kimwe cyakabiri biragoye reka njende mvugane n'abahungu tuzongere duhure none nkubwira aho tugomba guhuriza ariko amafaranga nzagaruka nkubwira n'amafaranga tutazajya munsi kwa mbere nuko byarangiye ndacheka 30 ayo batajya munsi ndacheka 30 dore cyo Rayon Sports yifuza kandi barayakwiye dore cyo nuko Rayon Sports nta amafaranga ifite na 40 rayi yafite si mwavugana ibintu byinshi baramutse iyo baza kuba nta bandi bakinyi kumusaro wa Abedi ahubwo binashoboka rayi basinyisha imyaka 3 niba bishoboka Abedi azasinya 3 muri Kiyovu Petra sinyibiri bishobotse mu byo